Birambabaza. Nimba numva bimbabaza cyane. Mba numva nyine kujya kwa muganga byatinze. Gakire. Bamuvure wenda akire. Amere nk'abandi. Yego, amere nkawe mbese. Humura, humura, kubera Imana bizakunda. Nko muri iki gihe ugiye, nicyo wasiga ubabwiye mu gihe ugiye kwa Ndabasaba amasengesho. Urabasaba amasengesho. Imana ndumva ahantu uko bisa kose ndahageze, kanambare n'ijire neza, ubu ngiye kureba ababyeyi. Muze rero tubane, ndabizi iki kiganiro muraza kugikunda benshi. Mu kiganiro cyashize hari byinshi mwanyandikiye muri comment mushaka kumenya, rero muze mubane natwe, byinshi muri byo muraza kubisubizwa. Yeye ni Max Med TV rero nk'ibisanzwe turahari ku bwanyu. Muhawe ikaze kuri Max Med TV. Njyewe mureba hano imbere kuri kamera nyita wa Shakiro Motari, nyita City Girl, nyita wa Shakiro, wa Shakilos, wa Shakilia, wa Shakilos, wa Sheksheki. Nyita izina ushaka muri ayo ngayo yose n'ayanjye. Hano rero ndi kumwe n'abantu, uyu bamwita Audrey. Audrey. Mukanyandwa Alphonsine. Ngira ngo we muramuzi cyane, muramuzi cyane. Muri filime nitwa nyina wa Mbogo. Tukaba turi kumwe n'umubosi mukuru, aho yatwibwira mu byubahiro bye. Banyita Gayizire Emmanuel, ariko aka Manizo. Wa Mani, wa Mani. Abandi papa w'abana. Papa w'abana. Nk'uko ntabibabwiye, ariko hano undi muntu nawe natwibwira. Twishimire Sine. Twishimire Sine, umusitari mukuru dufite aha ngaha, ari nawe watumye muri kano kanya naje. Ngira ngo ubushize mwari mwabonye mu biganiro byatambutse twari twakoranye, mubwira yuko ubutaha nzaza kumuganiriza. Hari byinshi nifuzaga kuzaganira n'umuryango wiwe, nagize amahirwe rero nahageze. Byagoranye kubanza kubabona, buriya nahageze kare ntimugire ngo nahageze kare, buriya mbanza kubaza abaturanyi, ariko usanga ko muri hafi, ndihangana ndabategereza, ariko kubw'amahirwe ndababonye. Twabayemo gakeya dutinda kuko sinarabanje kujya gusezera ba nyirasenge ko afite rendez-vous yo kujya kwa muganga. Ndumva dufite byinshi byo kuganira muri iki kiganiro. Rero dutangira, hano ndi kumwe n'umwari mwiza cyane, ngo bamwita Audrey, nibyo harya? Audrey. Audrey, nawe rero ndi umufana wawe, buriya ntugire ngo ndi umufana sinda wenyine, nawe njya nkubona ku tuntu tw'uducece. Ngira ngo abantu muri kureba ikiganiro mwitege, mwitege. None se babyeyi? Yego. Rero ngira Sinera, sinzi niba yari yababibabwiyeho. Twahuye nyine ansaba akanyenga. Yarabitubwiye, yarambwiye ati nahuye n'umumotari w'umukobwa bita Shakira. Yego. Siko witwa? Yego niko. Ariko nanjye njya nkubona, njya nkukurikirana. Nawe uri mubi cyane, ubanza umpe chance ahubwo. Ukibaza. Sinera yaragukunze cyane. Yego. Mbwiye ko wamuhaye akanyenga cyane. Yego. Ariko rero nanone njyewe arambwiye ati mama, ati ubwo uwo mumotari wamuhaye akanyenga ukunda, yari afite akantu keza nakunze k'agakweto, yarakamusabye ngo ni agasakoshi. Aka ngaka kagarukanye nanone. Ariko nanjye ndakubeshye rwose, nabonaga ari agakweto, ariko somya ngo fashion kamora ari icyangwe. Iki ni icyangwe. Shakira ni mubi nawe cyane. Nawe urategura. Sinera wumva iki City Girl, umukobwa wo mu City Girl, umukobwa mu gihugu cyerekezo. Gake gake nyine abantu tugenda tubacarenjinga gake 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 gake. Natwe turishimye kuba duhuye nawe. Yego. Umaze iminsi nawe tukureba, tubona neza, urimo neza, uri gukora ibintu natwe bikadushimisha cyane. Shakira akora ibintu byiza cyane. Ariko Kariza niwe wambwiye ngo ariko pa uzi ko nari nzi ko ngabona abakobwa batwara moto. Reka genda. Mimubazi yaratangaye cyane. Audrey Kariza ariko ngo waratangaye koko. Nzi ko ari abagabo gusa. Wari uzi ko ari abagabo gusa bonyine? Ibaze kweri rero natwe nyine twaraje n'imodoka kandi nawe moto wayitwara nta kibazo rwose nyine tinyuka urashoboye. Ubu ngubu turi mu gihugu cyiza, mu gihugu giteza umwari n'umutegarugori imbere. Nta muri mutakora sheri, sibyo? Ushoboye wakora ukabaho. Yego yego. So rero nyine wenda reka tugende tuganisha ku kintu cyanzanye hano cyane cyane. Yego. Urumva nari nahuye n'umusitari wacu nyine mureba aho ngaho yagiye akomeza kwisetsa mu kanya, nabonaga aseka aseka. Ese Cinderella ko mbona ufite ibyishimo byinshi wasetse byagenze gute? Niko nawe rero ubushize ariko wari ufite isoni nyinshi kuri kamera, sinzi noneho ndabona noneho wabyishimiye. Yego. Wishimiye cyane ko Shakira yaje kukureba. So rero nyine babyeyi nari nifuje ko nyine twaganira ku buzima bw'uyu mwana nyine, nanjye njya mukurikirana. Hari ibibazo bimwe na bimwe abantu bagenda bibaza mu kiganiro cyatambutse, n'ibindi byinshi twagiye tugirana. Ukunda nyine gusanga bagenda batubaza ese uyu mwana ko tubona ari mutoya, tukaba tubona aya maguru yiwe ameze gutya, ese akiri mutoya bwakuka akaba yavurwa nyine akaba nk'abandi nyine amaguru yiwe akagororoka neza. Ukumva nyine abantu benshi bari kubivuga muri comment ko bagiye babyibazaho cyane, bagiye babyibazaho cyane bavuga ati se ko mbona ibyo muri gukora mutita kuri uwo mwana ngo mumuvuze. Bagiye babibaza muri comment cyane, cyangwa n'abandi bamubona aho tuca cyangwa n'abandi bamukurikirana. Rero ariko ubushize twarahuye nkamuganiriza ariko nyine bimwe by'abana hari ibyo atansobanurira neza, ari nacyo cyatumye nyine numva ngize amatsiko yo kuba naganira namwe nyine nkamenya byinshi kuri we, nkanabisangiza n'abantu badukurikira hano kuri Maximed TV, nkabibasangiza bagashira amatsiko kuri we. Ese uburwayi bw'uyu mwana byatangiye gute? Icya mbere cyo reka manze nshimire Maximed TV kuba nabwo yaje kutureba kuko twari dufite gahunda, ariko nkanashimira Cinderella nawe wayitekereje arambwira ati pa mbere yuko njya i Gatagara kuvurwa nkeneye ko Maximed yaza kunsura ikazabwira abafana banjye yuko ngiye kuvuzwa. Ni ukuvuga rero abakunzi bacu Cinderella family cyangwa Nyinambogo family cyangwa twese ko mutubona, mwagiye mutubaza impamvu n'umwana nyine atavuzwa ko tutamuvuza vuba. Kuvuga buno burwayi bwe ni uburwayi yavukanye, ntabwo ari uburwayi bwamufashe ari uko wenda avutse, yarabuvukanye. Ni ukuvuga rero hari icyiciro cya mbere yavujwe mu mavi. Hano mu mavi baramuvuye, niyo mpamvu ubona abazwi. Ni ukuvuga rero mu kubagwa kwe ntabwo ari ibintu bahita bamuvura ngo ahite akira. Ni ukuvuga tugendera kuri rande. Abantu benshi rero bibaza ko tumurangarana. Ntabwo tumurangarana, ni ukuvuga kumuvura ni gahoro gahoro, kuko aba ari ingingo bavura, ingingo ku yindi. Yego. Ese buriya ko mbona Cinderella uba ko mbona uba uri kugenda uhakora uba wumva uri kubabara? Oya. Ntabwo ubabara. So bantu rero mudukurikiye murumva ntabwo aba ababara, ahubwo ni ingingo ze nyine kuba zitameze neza zarabaye, ariko hamwe n'Imana n'ubuvuzi byose gake gake ibintu bizagenda bigenda neza. N'amasengesho yanyu arakenewe, tukabisengera akazava kwa muganga amahoro nta kibazo. Sibyo Cinderella? Yego. Ese Audrey Kariza ubundi wowe ubyakira gute nk'iyo ubonye nyine murumuna wawe nyine ameze gutya, uba wumva nyine bimeze bite? Birambabaza. Yego. Nimba numva bimbabaza cyane. Yego. Mba numva nyine kujya kwa muganga byatinze. Yego. Gakire. Yego. Bamuvure wenda akire. Amere nk'abandi. Yego, amere nkawe mbese. Humura humura, kubera Imana bizakunda. Bizakunda amere neza, agire amaguru nyine nkatwe nk'uko tumeze, agende neza, aracyari muto. Ubutabazi bwiwe rwose mu gihe bukomeje kugenda bamukurikirana, ibintu bizagenda neza kubera Imana. Tuza rero, murumuna wawe azamera neza kubera Imana, sibyo? Yego. Njya mubwira yuko ajya akunda kumutekerezaho cyane, nanjye ajya abimbwira. Yego. Amubwira ariko azakira kubera Imana. Yego. Azakira kuko urabona niba barakoze mu mavi, reka asubireyo muri iki cyumweru nibwo dufitemo randevu yo kuzajya kumuvuza. Ni ukuvuga rero ni randevu dufite, barabanza bakaverifiya hahandi babaze hano mu mavi. Yego. Ubwo noneho bakabona gukurikizaho ikindi cyiciro cyo hasi. Ni ukuvuga ni buhoro buhoro kumuvuza mbese. Yego. Ngira ngo mbwire abafana be ko ntabwo tumutererana, ahubwo tugendera kuri randevu. Yego. None se buriya ubu ngubu nka randevu mufite ubu ngubu iri nka ryari? Ni muri kino cyumweru, muri kino cyumweru ntabwo ari kera, ni vuba aha ngaha. Okay. Ni muri ino minsi pe. Bo rero bantu mudukurikiye mukunda umusitari wacu Sinera, muri kubyumva yuko agiye kujya kwa muganga, amasengesho yanyu arakenewe kugira ngo turebe ko umwana wacu, umusitari wacu nyine azava kwa muganga amahoro, ariko azahava amahoro, mwese ndabizeye. Ewana, buri wese isengesho rye rirakenewe, ntabwo ari ibintu biba byoroshye, ntabwo ari ibintu biba byoroshye my friend. Rero reka dusengere umwana wacu turebe ko azava kwa muganga amahoro. Birakenewe cyane. Dukeneye amasengesho yanyu, dukeneye ubufasha bwanyu. Yego. Kuko ntabwo biba byoroshye cyane kubona umwana ungana gutya nyine, uburyo nanjye iyo murebye nubwo namubyaye. Yego. Nanjye igihe cyose nsaba Imana nifuza ko yazakira. Ntawe utabyifuza. So rero ahantu azabagirwa ni Gatagara, ababishoboye bazamusura bakamugeraho. Nanjye mbibizeza yuko mu gihe nta gihindutse rwose nzabageraho. Shakira urakoze cyane rwose. Urakoze nawe. Mbashije kubashimira pe. Kuko hariya ni ukuvuga visite yaho ni igihe cyose. Kuko ni ukuvuga hari uburyo nyine babavuramo. Yego. Ni ukuvuga iyo bamaze kumuvura cyangwa wenda kumubaga nyine. Yego. Bamujyana ahantu muri sale bita fiziyo kugira ngo abashe kuba bareba niba ibyo uburyo bamuvuye niba yagenda. Yego. Numva na Sinera bakora ibintu byinshi kandi umwana ugiyeyo pe baramuvura agakira. Hari Gatagara baravura cyane. Ese Sinera, ese wowe ni iki nyine wumva wabwira nyine abantu bawe bakurikiye? Tubwire, urumva wababwira iki nko muri iki gihe ugiye, nicyo wasiga ubabwiye mu gihe ugiye kwa? Ndabasaba amasengesho. Urabasaba amasengesho. Imana ntabwo byoroshye rero, ariko murumva yuko nibyo koko amasengesho arakenewe, ariko mwa bantu mwe murabizi ibintu byo kwa muganga ntabwo biba byoroshye, kurwaza ntabwo biba byoroshye. Ngira ngo ni wowe uzaba ni njyewe uzaba umuriho. Yego. Buriya nk'uko mu rugo inshingano zo mu rugo mba ndaye nzihore, nkajya kurwaza umwana kwa muganga. Yego. Ni ukuvuga ko wenda n'ubufasha buba bukenewe, kubera ko nk'ubu ngubu uyu nguyu nk'iyo agiye nko kwa muganga wenda bakamukorera, kumukora ni ukumuvuza nyine, ni ukumuvura. Yego. Bakamuvura icyo gihe abakenewe izo mbuto, abakeneye ibintu mbese bigarura amaraso. Yego. Ibintu byinshi cyane mbese abakeneye. Yego. Kandi rero ubu ngubu ni ukuvuga ngo iyo tugiye hariya nk'umwana hari ahanini cyane cyane hari nk'ibyo batabashije kubona, ariko wenda haje nk'ubufasha umuntu akagerageza kubibona. Yego. Akamugura nk'utwo tuntu twose abakeneye. Byo byaba byiza. Erega nanjye buriya nanjye hari i Gatagara niho navuriwe. Uyu mwana wanjye rero nabyaye nkurikije ubumuga, nanjye niho navuriwe i Gatagara. Yego. So rero bantu mudukurikiye murabyumva, tutagiye mu magambo cyane, murabyumva amasengesho arakenewe pe, ariko n'ubufasha bw'amafaranga burakenewe, ntabwo biba byoroshye. Urumva azaba yasize urugo yagiye kumwitaho, ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Aba bapeti nabo bazaba basigaye mu rugo, rero ntabwo ari ibintu byoroshye, ntabwo ari ibintu byoroshye. Kugira ngo murabona nimero aho hasi aba ari kuyibabwira, ugize uko yabona, ugize uko Imana imushobotse akaba, murabizi ni umusitari yaradushimishije cyane mu bihe byatambutse, ndetse n'ubu ngubu yaradushimishije. Rero iyo nimero iri aho ngaho hasi, iyo nimero iri aho ngaho hasi kabisa, agiye no kutubwira ufite icyo gihumbi, ufite uko abigenje, ufite uko Imana yamuhaye rwose, nawe mwakwibuka yuko umusitari wacu akomerewe mu bitaro, ajyanye umwana kwa muganga. So watubwira iyo nimero? Nayibabwira. Yego. 078 078 13 13 058 058 78 78. Ibaruye kuri nde? Ibaruye kuri Mukanyandwi Alphonsine. Mukanyandwi Alphonsine. Rero bantu mudukurikiye mwabyumvise, nimero ni iyo ngiyo. Ubwo wowe ubikoze Imana iguha umugisha, wowe ubikoze Imana iguha umugisha, n'ababishoboye muzamugereho, ni ku bitaro i Gatagara. Ukeneye n'ubundi busobanuro bwinshi nyine wahamagara n'iyo nimero bakakurangira neza, cyangwa na Sinera ukamuvugisha, ukamubaza muri iyo minsi ukameze kuko nyuma yaho rwose aradushimisha pe, tujye twemera kabisa, tujye twemera rwose, ni umusitari natwe dukurikirana, umwana udushimisha cyane. Namwe rero uko aduhereza ibyishimo, mureke natwe tumwereke ibyishimo, mureke natwe tumwereke yuko nyine tumukunda, tureke kumukunda byo kuvuga gusa, tunamukunde mu bikorwa. Murabona ko n'umwana ufite iterambere rye ry'ahazaza kandi ryiza, murabona ni umwana mutoya ushobora kuvamo umuntu ukomeye mu minsi iri imbere. Rero mureke rwose tumwereke urukundo. Yego, ni ukuri Imana kandi naguhereze. Ndasaba Imana, nsaba namwe bafana bacu mugumye mudufashe, mutube hafi, mwongere amasengesho. Natwe turi gusenga kuba dusaba ko Imana izamugarura amahoro nyuma yo kuva mu bitaro azaba agiye kuvurirwa. Yego yego. So rero Audrey, dusoza rero, gira ikintu nyine wabwira abakunzi bawe. Niki wabwira abakunzi bawe bakurikiye muri kano kanya? Ndababwira ko tubakunda. Yego. Kandi bakomeze kudufollowinga. Yego. No kudusharinga. Yego. Okay, urakoze cyane. Aha, mama uzi cyane nka nyina wa Mbogo, ni iki kintu wabwira abantu badukurikiye kano kanya n'abasezera? Abantu badukurikiye kano kanya babwiye ko nanjye nk'uko ari abafana banjye, nanjye ndabakunda cyane, ndabakunda cyane, kandi nabo bazajya bakomeza badufane, bakora subscribe kuri Maximed TV. Yego. Na comment. Murakoze cyane Papa Audrey. Papa Audrey, nawe gira ikintu ubwira abafana muri kano kanya n'abasezera. Abafana bacu turabakunda cyane, ni ibisanzwe. Tubashimira ku buryo umwete bitaho badukurikirana kuri Maximed TV, badukurikirana ku biganiro dukora, kandi noneho tunabashimira ku mwanya bafata natwe bareba ibyo tubakorera. Murakoze cyane. Urumva kuba badukurikirana nibyo mbashimira, kuko batadukunda ntibadukurikirana. Umusitari wacu rero nawe adusoreza, tubwire, gira icyo ubwira abantu badukurikiye nyine unabasezera. Ndabakunda cyane. Arabakunda cyane. So rero hano twari turi kuri Maximed TV, ngwino hano ukore subscribe aho ngaho, uhita ukanda hariya ku nzogera, ukande like, share, comment, ibyawe byose birakenewe. Ubwo naho ubutaha mwakoze, cawu cawu, tuzahure nanone tugiye gusura Sinera.